yifu y'inono ararwana bugesero oromoshoronesha bavumuye imbogo ati mwarike barayizana cyane barayizana ngayo mwogo zero garukira mfizi hariya hirya mburabutuye hariya byinshi by'abamara hariya hafi ya biryogo n'uwe kimisaga arahariya ariko ayo jya usoma nanjye ndasoma kayo nguko akenshi ujya wumva bavuga bati reka byabaye ibihuha abandi bati bya bikuru byari ibihuha ariko se byaturutse kugira ngo ibikuru bibe ibihuha ubwo mugiye kumbaza ngo amakuru ntabwo ajya aba ibikuru ese ninjye ujya ubivuga ko bavuga ngo bya bikuru byabaye ibihuha nta nubwo burya ari ukubishondeka niba mutanabizi nibyo ngiye kubabwira rero byakomotse he bya bikuru byabaye ibihuha ariko ngiye bimbabwira ntabwo ari ibihuha ni ukuri ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo bya bikuru byabaye ibihuha ni igihe baba bateganya bati iki kintu cyagenda gutya na gutya ariko byajya kurangira bakabona siko bigenze bakavuga bati rero yewe nimubyihorere ntimwamenye ibyabaye bati bya bikuru byabaye ibihuha byakomotse ku mugabo rero witwa Simugomwa uwo nguwo akaba yari umugaragu wa Rwangampuwe hariya Rwangampuwe rero uwo Simugomwa agatura hariya za Muhanga ngayo nguko umuti byagenze bite rero Rwangampuwe nguwo ubundi yari umutware w'inka z'ibwami zitwaga Ingabe ariko nanone akaba umutware w'abakeramihigo bari bazi kuganira rero bakabamo uwo witwa Simugomwa nakubwiye Simugomwa ku kibazo cyose wabazaga cyangwa se kwa kundi mutegana mu magambo yabaga hari ukamutega akavayo uti se uvoma hafi hari abo babaza ngo uvoma hafi ngo ni hariya mu rugo kandi ubwo wabivuze ngo urakara vuba we rero yahitaga akubwira ati reka twe wenda nk'uko amazi aba mu rugo akakubwira ati hano amazi aba mu rugo ariko ntituvoma hafi uwo ni Simugomwa nuko rimwe rero abakeramihigo bamwe nakubwiye bari bazi kuganira cyane abakeramihigo bajya kumusura bari kumwe n'umutware wabo nde uramwibuka Rwangampuwe bajya kumusura bagezeho bavunyishije Simugomwa ajya kureba abaribo asanga ni shebuja ababaganiriza ariko ubwo ngubwo urumva iyo babaga bavunyishije wasigaga ubwiye bari aho hafi uti mbese ntabwo mujya mu bukwe mwebwe muti baje kuvunyisha mubabwire baye baretse mukamutunganya utuntu twose ibitanogeye ijisho mwigizayo ubwo umugore agumye muri ibyo n'icyo akuraho twose arangije ati muganje ni amahoro nuko Simugomwa rero abwira abakeramihigo na shebuja ati nimuze mu rugo rwose nta kibazo nuko baraza baricara batangira kuganira inzoga batangira kunywa nuko noneho Simugomwa sinzi ko yagize akebutse ahari hajisha ibisabo ku mugendo habona inkuru rero n'utuntu mwitengwikize ni nk'utuntu tw'utunyama twumye baharuraga ku ruhu hari ukuntu batuharuraga ni nk'udukoba tw'imbere bakaduharuraho bakajya batugereka nko ku bishyimbo Simugomwa zibonye arahinduka areba abakeramihigo bagenzi bati bazamvuga data we arongera arazireba arabisha habura uko abigenza ariko ubwo nawe uko azireba arebayo abakeramihigo umwe akisatsa ku wundi yisatsa ku wundi umwe yicira undi wabonye aravuga ati ubu ngubu ikiganiro warakibonye ntabwo nzabacika ahita ababwira ati muzi n'ibindi ndabaheje guheza rero byabaga byemewe kera iyo umuntu yakubwiraga ati ndaguheje nta muntu wangaga guhezwa wahita guhaguruka ugasohoka ugategereza ko bongera kubabwira bati noneho nta mahoro nimwinjire abakeramihigo barasohoka ariko basohotse za nkuru bazibonye urumva barasohoka arabaheza Simugomwa nabahamagaye umugore we niko wa mugore we habiriya n'ibiki koko umugore atakoze ko nari nabikuyeho bigenze bita gira vuba kandi narakubwiye ntakugira uraneza abantu umugore ati
inkuru zose bazikuraho, baramanura barahakesha neza, barangije nimwinjire nta kibazo, ntiduheje ntabwo duheje rwose. nuko abakeramihigo bawe nabo baraza rwose baricara ariko nyine nabo akakareba akabikuraho. nuko abaha inzoga, azana ikindi kiganiro, ariko nawe nyine urabyumva nyine bari abahanga mu kuganira, bakagumya guhanga ijisho hari si mugo mwarabireba. ati abahungu rero twarakuranye ndabazi. arabitegereza bose, arabitegereza, arangije arebayo abwira aterega mw'abahungu mwe, ati bya bikuru byabaye ibihuha. ubwo mwashaka kubabwira ngo nibagenda bakavuga ko atuzwa n'utwo tunyama barura kukumu, baraba babeshye kuko ntazi igihari. ati bya bikuru byabaye ibihuha. abandi bati byabaye ibihuha kaka, banywa inzoga baganira ibindi. nuko baranywa noneho bagiye nyine bageze mu bandi bahungu, bageze mu gitaramo nibwo batangiye kuganira ibyo kwa Simugomwa. noneho bakajya bagaruka nyine kibaye cyose babona atari ko cyakagombye kugenda, batereka bya bikuru byabaye ibihuha, bya bikuru byabaye ibihuha ntibyari. nuko iryo jambo rero ryavuye aho za Muhanga kwa Simugomwa birakwira igihugu cyose, bikwira u Rwanda rwose, bisiga umugani. niwo rero umuntu akubaza ukamubwira ati reka da, ugira ngo se niko byagenze? ati reka bimwe bavugaga bya bikuru byabaye ibihuha. byaturutse rero kuri izo nkuru, hanyuma Simugomwa aza kubigira ibikuru, hanyuma bihinduka ibikuru bibi bihuha. ngayo nguko iyo bakubwiye ngo bya bikuru byabaye ibihuha, nuko icyo wari utegereje ko kiba gitya na gitya atari ko kigira. ngayo nguko